Amahoro bana b'Imana, dupfukame dusenge tubikuye ku mutima nk'abazi Imana. Kuri uyu wa kabiri y'icyumweru cya mbere cy'igisibo tariki 23 Gashyantare 2021. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi mutwa 55 murongo wa 10 kugeza kwa 11. Uhoraho avuze atya: nk'uko imvura n'urubura bimanuka ku ijuru ntibisubireyo bitabobeje ubutaka, bitabomejeho imyaka, kandi ngo biyikuze, ngo bihe umubi by'imbuto n'ifunguro rimutunga, nako ijambo risohotse mu munwa wanjye ritangarukaho amaramasa ritarangije gushaka kwanjye, ngo risohoze icyo naritumye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 34. Uhoraho akiza intungane amagorwa yazo yose. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Matayo umutwe wa 6 umurongo wa 7 kugeza kwa 15. Muri ico gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati: igihe musenga ntimugasukiranye amagambo nk'abatazi Imana, bibwira ko amagambo menshi ari yatumwa bumvwa neza. Ntimukagenze nkabo, kuko so azi neza icyo mukeneye na mbere yuko mukimusaba. Mwebweho rero mujye musenga mugira muti: Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe nibuze, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu kuko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize ikibi. Koko nimubabarira abantu amakosa yabo, so mu ijuru nawe azababarira yanyu. Naho nimutabarira abantu, na so ntazababarira amakosa yanyu. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Kristo naganze mu mitima yacu. Mu migezi itatu ikomeye mu gisibo, buri mukristo ashyiramo imbaraga mu kurikurikiza, no gufasha, gusiba ikibi no gusenga. Uyu munsi rero Nyagasani aradusaba kuzirikana by'umwihariko ku buryo dukora mu isengesho. Kuri uwo mugenzo nyine wa gatatu, mu ngingo igira iti: nimusenge neza. Isengesho ni umwe mu buryo bw'ingenzi kandi bw'ifatizo ugeza ku butagatifu n'umukiro. Umuhanga akibaza ati: kuki twaba tuza ko gaciro cy'isengesho bigezaho tugahindukirira tugasenga nabi duhushura amagambo? Igisubizo cyihuse nuko tudashyiramo imbaraga mu kurwanya uburangare. Rero tugomba rero gushyiraho umutima wacu wose ku magambo tuvuga. Umutima wacu wose, imbaraga zacu zose, ubwenge bwacu bwose, uko turi nuko tumeze kose. Mu isomo rya mbere nubwo Nyagasani agereranyije imvura n'ijambo rye, uko imvura itamanuka ku ijuru ntisubirire yaho idatanze umusaruro, ni nako bimeze ku ijambo ry'Imana. Imana iraryohereza kandi naryo rikagira akamaro ku baryakiriye. Dusanzwe tuzi ko nubwo imvura yagwa nyinshi ibobeza ubutaka, ariko iyo iguye ku ibuye ntabwo icengera. Ni nako bimera ku bantu bose bumva ijambo ry'Imana cyangwa basenga. Bamwe bameze nk'ubutaka bwiza, iryo jambo ry'Imana ricengera rikazera n'imbuto, ariko abandi ni nko ku ibuye, barasenga ariko umuyaga ugatwara amasengesho yabo ntagere ku Mana. Nawe aho wica ugatangira kwivovota ngo Imana ntikumva, kandi ubwawe nawe utiyumva. Imbuto z'isengesho rikozwe neza ni uguhinduka, ni ukwisubiraho, ni ukuba umuntu mwiza. Ushobora kuba umukristo witabira amasengesho pe, ntusibe kumva n'ijambo ry'Imana, ariko nukureba niba izo mbuto nziza zo guhinduka zigera iwawe, zigera mu rugo rwawe, bityo abo mubana ntibagakubone mu isengesho upfukamye wibombaritse, ariko bagakubura mu rugo. Byumvikane uteza amatiku kandi ari wowe usenga. Rero ntukamere nk'aba bana babura ku murimo gukora, ariko bakaza kugaragara ku meza baje kurya. Yezu uyu munsi ku musozi aho duhurira nawe aratubuza guhuragura amagambo gusa. Ati: igihe musenga ntimugasukiranye amagambo nk'abatazi Imana, bibwira ko amagambo menshi ayatumwa bumvwa neza. Ntimukageze nkabo, kuko so azi neza icyo mukeneye na mbere yuko mukimusaba. Amen. Kudasukiranya amagambo, ako kantu Yezu aragakunda. Gatigisimu ya Kiliziya Gatolika iratubwira iti: iyo dusenga tuganira n'Imana nk'uko umwana aganira n'umubyeyi we, ariko ibyo bigakorwa mu kwemera. Amen. Tereza w'umwana Yezu we ati: gusenga ni ukwerekeza umutima ku Mana, simple regard jeté au ciel. Nyamara nubwo abantu twiyemera ngo turasenga, tuzi gusenga, tuvuye gusenga, nkunda gusenga, sinabaho ndasenga, n'andi magambo arata ko dusenga, nyamara gusenga niwo mwitozo ukomera kurenza indi, kuko wo ni roho nyine. C'est la vie spirituelle, n'ubuzima bwa roho bidafatika. Urugero ku bantu bakina karate, hari igihe kigera cy'imyitozo ukarwana n'umuyaga, ahantu umukinnyi hatakariza imbaraga nyinshi zitabarika, kuko inguma arayitera ntihagire umusubiza uyigarura, ikagwa mu muyaga ntawe uyitangira.
ni nako bigendera umuntu wese uri guhuragura amasengesho, aho kugira ngo isengesho rimuruhure akire, ahubwo avamo yavunaguritse, yabihiwe, yananiwe. Nk'uko tubizi, biroroshye kuganiriza mugenzi wawe ureba n'amaso ku yandi, ariko Imana l'esprit itagaragara ntuyibonesha n'amaso y'umubiri, ahubwo amaso ya roho. Prier, c'est fermer les yeux et ouvrir le cœur. Gusenga ni ugufunga amaso y'umubiri akwerekeza ku by'isi, maze ugafungura amaso y'umutima akwerekeza ku by'ijuru, ukarangamira Imana. Ni ngombwa rero ku mukristo kumenya gutandukanya imvugo z'isengesho. Bamwe batingiye kuvuga amasengesho cyangwa mvuye mu masengesho. Oya, aho hahita humvikana ko uvuye kuyahuragura kubw'itegeko nyine. Ahubwo imvugo nziza igira iti ngiye gusenga, mvuye gusenga. Kuvuga amasengesho no gusenga ntabwo ari kimwe. Abavuga amasengesho buzuza umuhango, bakagaragara neza inyuma ku bw'amaso y'abantu ko basenga, ubwo bakavuga yewe, ariko ntibaganira n'Imana birumvikana. Umuhanga aravuze ati niba wifuza gusenga neza, ujye uzirikana ijambo ku rindi. Mbese nk'iri sengesho Yesu yatwigishije none rya dawe uri mu ijuru. Dawe uri mu ijuru, harimo amagambo angahe? Dawe uri mu ijuru, amagambo 4. Nuko ukagenda uyazirikana n'igisobanuro cyayo, representation, ukagenda uyashushanya, mbese nk'aho ari wo bibwirwa cyangwa ubikora, utari kubyegeka ku bandi biyo hirya. Ugakomeza uzirikana mpaka urangiye isengesho ryose. Hari abakristo bamwe bashimishwa no kuba bavuze rozari amibukiro 20 yose, ndetse na rimwe bakabyigamba bati ngiye mvuga rozari buri munsi, njya mu misa buri munsi. Ariko ibaze nawe, uzi ko wasanga nta sano na rimwe yavuze neza. Rimwe yarivuze ari ku mugonero, ikindi byagasafa amashuka n'ibiringiti mu kiliziya. Yewe hari n'abandi baba bari gusenga cyangwa bari mu kiliziya bakaba bari kwicuruza inyanya mu masoko hirya no hino, abandi bari kwigera inkweto ngo hirya kure muri Addis Abeba. Abo bose barahari ku mubiri physiquement, ariko imitima yabo yagiye kuzerera no gushaka amaronko, absence spirituelle et mentale. Hari undi mubare nyamwinshi w'abandi bantu gusenga ko bihinduka induru n'urusaku, bakabyina ibisirimba ibyuya bikaza, ubundi bagahamagara Imana ngaho ituye mu kabande cyangwa aho yerereye kuri kilometero, nuko bagataka cyane n'ijwi ritigisa riranguruye. Nyamara iyo bari bazi ko Imana bari bugufi, yewe na santimetero imwe ubanza itageramo ngo uyishikeho. Abo bose bamenye ko Imana iri bugufi, ntibazongera kwimarira umwuka wabo bavunikira ubusa, bavuza induru. Erega Imana iri bugufi mu mutima wawe, mu mutima wanjye. Icyo Imana izira ni urusaku, kuko iyo usakuje urayibura, urayipfukirana, ubundi ukibura ukavunikira ubusa. Mukristo ujya wibaza buri munsi iki isengesho ryakumariye waruvuyemo. Kuba ndi padiri byanyongereye iki mu isengesho? Kuba nazindukiye mu misa nabonye Yesu nkoze mwereke abandi? Kuba ndi umuririmbyi binyongereye iki mu guhinduka kwanjye? Aho wasanga mba gusenga ngatangira amatiku n'amashyari n'amacabiranya by'abanyamuzika, wagira ngo kumenya muzika bitera gusenya, kugira amanyanga, guteza amatiku mu bandi. Bityo kigana Luciferi cyangwa Rusofero ngo yari umumarayika uzi guhogomba cyane, afite ijwi ryiza, ariko akiburamo umugenzi wa gipfura uruta iyindi yose kwiyoroshya. Isengesho risaba kwiyoroshya. Mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri yavuze ati on apprend la théologie à genoux. Kwiga Imana bisaba gupfukama, ntiwagera ku Mana utiyoroshya. Gusenga bisaba guca bugufi. Bavandimwe bana b'Imana, muri iyi minsi tugarirwa n'icyorezo cya coronavirus, shitani yaje gutudurumbanya. Bamwe ntibakibona akanya ka misa no guterana, ariko hari n'abandi babona umwanya w'isengesho nka misa ntibabibyaze umusaruro. Yamvugo ngo uwambaye ikirezi ntamenya ko kera, cyangwa ngo imboga zibona abana. Misa nk'isengesho rikuru riduha imbuto z'ubwoko butatu. Kuyakiriye neza birumvikana atarangara. Misa iradusukura, purification, iduha urumuri, illumination, ikaduha kunga umwe n'abavandimwe, communion. Isengesho ryose ryakozwe neza ryera imbuto yo guhinduka kandi rikaryohera nyiraryo. Ukumva buri gihe wahora usenga, Nyagasani Yezu, muri iki gisibo ndashaka gushyira imbaraga zanjye zose, iza roho n'iz'umubiri ku isengesho. Ngundi isengesho, nsenge neza, mbure nawe, tuganire, tubane. Yezu, ndi n'umunyantege nke, ndakwingiza ngushoboze, ngukunde, ngukundisha abandi. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.